Cyakoze. Ni amahumbezi. Aya ni amahumbezi kabisa. Ni ukuvuga ngo rero mw'abantu mwe, kugira ngo njye kubereka icyumba narayemo. Yes, tugende. Ariko ni ukuvuga ngo hari ukuntu hano uba wibera, ubundi hari n'igitekerezo cyiza. Dore ukuntu hano biba bimeze. Hano uraza ukamera gutya nyine. Reka nkubwire, ni ukuvuga ngo hari icyo ngo imitwaro ngo wagendanaga, ngo Imana yayigukuyeho ukinjiramo hano. Ubundi imitwaro yose ufite, ushobora kuba umaranye imitwaro imyaka 14 yose ihita ijya hasi, n'imiruho n'imihate y'inoze. Hari ukuntu reba nk'hariya. Yewe we, iyo nkiza kuba ndi umwami nari kuba nitwa nde? Bajya kwandika Kagarara, Umwami wa Kagarara, King Kagarara wa mbere. Uri kubibona ubu hano hari kuba hari ibisonga bya hajya abavuga ibisonga bya Kagarara, bamwe barahangaha, abandi barahangaha. Ndakubwiza ukuri, nta kuntu iyi ntebe wayicaraho nyine nawe uhita utekereza nk'abami direct. Imisongakazi. Umwami ukuntu uhise wicara. Twigendere, turaca hehe? Ni ukuvuga ngo iyi ngo hano mu hoteli bahita gute? Château? Urakoze cyane. Hano hantu bisaba kuba warakoze nta kitozo. Mbona ukuvuga ngo rero hari ukuntu uretse nkwereke akantu dukora, hari ukuntu nk'umwami yabaga aturutse hano, urabona nka ba Sumani bari hepfo, urumva bya Sumani byakoze nk'ibikosa, babihambirira hariya hepfo, n'umwami akaba akaza. Ubwo umwami urumva nta gasara, yaza gake gake. Umwami aza gake gake. Sumani urumva yakoze ibikosa, nk'umwami urumva oya da, yazaga gutya. Hari ukuntu yabaga afite udutoki nyine tugenda dufataho hano. Gutya. Ntabwo umwami yihuta mwana. Umwami ntabwo ateka, agira icyo araseseka. Ikibazo ni kimwe, umwami se yareberagamo hano.